Umbone gutyo maze kumindura kayungirizo ugire ngo ntago nari umuntu kera kandi nakubujije gukoresha ayo magambo sinzi impamvu utumva nakubujije gukoresha ayo magambo sinzi impamvu utumva vuga vuga mama teta nzira kwitonda mama teta nzira yikonchisha make mama teta nzira ukumvuga reka tugenze gake mu byukuri papa te isi zakubwira wongeshwa na mama oya ntabwo twashwanye I'm going to go to the house. Tuzongera tumwenyure duke duseke duke ku mutima. Bye. Sinari nzi ko byose bizagera hano. Juri. Koko. Inshuti yanjye nizeraga amagara. Ni wowe washakaga kunsenyera. Burya koko urugo rwubakwa n'abantu babiri gusa. Mama teta nabaye igicucu ndakabya numva amabwire yawe ariko ubu ngiye kubaka urugo rwanjye rukomeye ngiye gushyira iherezo ku mabwire yose najyaga numva sinzongera kuyumva Yuri ibuye ryagaragaye niriba rikisha isuka burya umuntu ni mugari umuntu ndamumenye ubu ngiye kubaka urugo rwanjye Banga, karam. Lasuwa za kukozi jambo jari.
Iminota miki? Makumyabiri se ibini miki? Ibihi kusigaranye bingana gute? None se mabuja mbyoze nabi mu bare bwaki. Amabuja bure sinakubwiye ko ibintu byose mbikora mu buryo mpuzamahanga. Ariko vanga uzambanga kugeza ryari? He? Kuki ukunda kuvangavanga ibintu byose bya hano nk'izina ryawe? Oya mabuja. Umvaga abanyamagambo. Kibe magize iracyahari na bya bitunguru. Ibitunguru byo birahari ariko magize zarashize. Uvuze? Nibyo ntibazizanye. Turi kuwa kane wazizanye kwa kabiri nimugoroba. Ese vanga nkubaze wigeze wumva kwa muganga batwandikira kibe magi uzitekute ngira uzitekute muri karaga paki aceceka umva nkubwire umva nkubwire sinzi uburyo ubigenza wiyaranje nzibone urukumva mwese mabuja mbatekereza abo ko nge nazi nariye udutekere se dutekere iki ko nshaka no gutekera umugabo wanjye umunsi ko nashaka kuza muri iki kikoni. Ese mabuja ubwo iyo bimbwira kare nkareka kuba navunitse mbyuka. Amabuja uguze amasaha mbyuke. None uzi ngo nkwiye kukogereza ibyombo nkagukoropera nkwiye gutekera umugabo wanjye sinkwiye kukogereza ibyombo. Uranyumva? Ariko ntabwo uri bunkate. Ndetse ndagukata nkuziza iki? Umva nkubwire tunganye ibyo bintu vuba ukate na ziriya nyanya n'ibitunguru utegure utuntu twose udushyire hasi. Ndaje ntekera umugabo wanjye ndashaka kuyu munsi ati ibyo natetse. Uranyumva? None se kuri ibyo ni umugabo wenyine uri burye ubwo nanjye naza kugufasha. Ntaguye mu nda nk'umuhogo. Mu nda nk'umuhogo? Mara mba mbona mabuja ari mukuru, rero bintu wabivuga uri muto. Alo? Ni Reneza? Nibyo ntabwo uyu munsi twakoze. Oya, nakabazo gatoya k'ibyo turimo gushaka kugira ngo tubanze dukemure ngaho mu kazi. Bishobora kudufata iminsi ibiri, itatu. Gahunda zikagira tuba tureba ibyakorwa kugira ngo tube serivisi nziza. Nta kibazo bashobora kugukingura ugaparika nta kibazo, ubwo niba ushimiye serivisi y'abaturanyi nta kibazo. Ariko twe bizadufata iminsi ibiri, itatu tukongera tugakora gahunda z'akazi. Ni byiza, ndishimye rwose mu nibyo ntabwo wagira ngo usange yafunze ntubaze, niyo mpamvu tubane natwe nimero zacu nk'abakiriya b'imena. Yego, sawa murakoze. Yego. Sikise kandi. Ntabwo se wari iby'amatete? Sikashaka gukomeza kuyareba. Eyi, nijye wahereye? No. Teta, telefone ntabwo ari nziza ubundi ku bantu, sibyo? Kujiri yawe uzajya ureberamo matente, ariko ku rundi ruhande ntabwo wahera mu gitondo ngo ugeze iki gihe ukirebe, tugomba no kuruhuka, si byo se? Se nta homu wa kovide? Bari kuyima se kandi banyirukanye? Babirukanye muri benshi se ubundi? Njye. Wowe wenyine? Noneho ugiye kongera urebeho kamwe, noneho ufate wenda nk'igitabo usoma, si byo? Usoma noneho, si byo? Wariye nako nkaze mwana nkaje simaze gutindura kangeze ako kirya umugabo wariye abasha no guhara abada nariye meze neza kaguryo sa no karye na ndebera uri n'umwana wawe teta waje ukamara iki cyane wasanga wari uri muri telefone
telefone yawe ubundi iri tayari ubwo yari ayifite Ariko ngo mwinjye cyane nawe. Teta mwenye nji ingi? Nihinga mwenye nji ingi, wana papa? Waliye sewa. Oke, jana nji ingi. Sishu wali teko nsuzi. Kwa kakana. Kwa kufanyi? Ha? Mwereka. Uli siku njira giri. Mwema mwisha. Akote, nuka minyanda ija. Iyo umwana arya cyane nka papa aragendera akabyibuha akaba munini. Arangira se akandika gacyayi kurumva karimo amata sawa. Nanga icyayi kidoboye. Ariyo buriya ibintu biba byapfuye he? Tazari byarangira no? Uratangiye. Saa kumi saa kumi n'igice maze kwitegura nshaka kubageza ajya kubagurira kate wumva icyo ni kuzavuze ahantu tunyuza ubwo saa sita ntabwo turya twabyumvise kubera iki maze saa ahantu tunyuza nimeze ko ari saa kumi ni saa sita nyine ntabwo turya tutaza kugera ngo muze muhaze wenda n'ibindi bitari ukurya ngo se ntara ibyo aribyo byose harimo guhekenya gushikura mwafunguriye urabikoze ndagufunguriye birebamo ndeba ndashaka abantu bo muri mwana kuvugurira nteye impuhwe yewe ntabwo nshaka wowe nshaka abandi ninjire ko ari njye manager w'uru rugo uri kujyayo maze wabambwiriye ko mbashaka wambwiye se nkajya kubabwira icyo ubashakira ese ubundi urashaka mama teta na papa teta bose icyarimwe se uhari nta kibazo ariko hawe sinumvishe ariko abo bakobwa ari umwuka uri kuri si mwebwe muzamuteza ibibazo muri uru rugo yakoze si ubwa mbere umbonye hano kuko wabambwiriye n'abandi baje ari ubwa mbere kandi nabo ni uko baje ariko noneho uje uzafite andi agashyi uri no kurira basi genda ubabaze genda ubabwiye basi ubutegereje aho ngaho ubu nicaye nanjye nza bwa mbere nicaye aho ngaho teta kumbuye inkoko nanjye nari ngiye kuyivuga nanjye niyo nari ngiye kuvuga muramutse nako bona peti bose hari umuntu wari urimo ukomanga ufungurira ngo iki umubonye ari umuntu w'umukobwa aje arira ndavuga ati mbere yo kumuhoza reka mbanze mbabwire uko byifashe hanze y'igipangu cyacu subira mu kazi kawe ujye urekana n'abatekamitwe ariko se numva hari umuntu mufitanye gahunda hari uwo mufitanye gahunda amaje kukureba mufitanye gahunda ariko ni umuntu akomanze ubwo hari ikibazo nanjye rero ntabwo mfitanye na gahunda ntugire ngo ufungurire ubwo se ndabigira gute
Urarwaye? Era. Uzi ko nkuruta angana na. Urabizi? Ni ikihe kibazo ufite? Ikibazo ufite. Era. Amakuru yawe. Mama ziko aje. Papa arabizi. Era kuki uri kurira? Urarizwa n'iki? Ni ikihe kibazo ufite?
Mama Teta. Mama Teta.